Ariko bwaraya ubonye ibintu Chelsea yarayikoreye Liverpool nimugoroba. Abahungu baraye badukozeho. Buriya nanjye buriya Liverpool ndayifana, nubwo Chelsea yaraye ntabwo biba byumvikana, ahubwo winabinyibutsa kabisa. Ndabona na kano kahise karimo kagenda gake gake. Ikibazo cy'amaconnexion kabisa. Amaconnexion muri ino minsi arimo aragenda gakenya, kugenda gake bwo ahubwo. Ahubwo impamvu ni iyihe? Aka kawushi kangaha rero sinzi ikibazo. Se ntabwo anwana na cameraman? Ewe, uri kwishinyagura wa musore we. Ubwanwa wagira aho nyogokuru wawe yaragusomye. I don't want peace. Nta, ntabwo yigeze ansoma, ahubwo jewe mfite imisemburo. Urumva? Imisemburo N'imwemwe y'abakecuru. zenda kuza. Ahubwo hari ubwanwa bujya Na bugurwa. n'imvi zaraje. Umva se, nta kuntu wajya kugura bwa bwanwa bumwe bujya bugurwa, cyangwa se ukazareba Ruhaya ya yindi yo kwa Karori hariya hepfo? Urabizi ko hari Ruhaya ifite ubwanwa. Ariko bwaraze, nawe ntugatukane. Njyewe nzafata ubwanwa bwa Ruhaya nta soni? None se mu gihe wanze Ahubwo se muzehe wawe yarashaje, nta kuntu twazamwica bukakama buriya bwanwa? Photo. No be juju be Wihangane, that. utegereze nyine, itegereza gahunda y'Imana. Ubwo nyine hari igihe nayo Imana izagera gutya, nubwo yaguha tubiri, ariko tukaba twita urwanza. Ahubwo uno munsi twizinze mu magambo, ntibagirwa kukubwira ko Petit Frere afite bidi, man. Koko se arayifite bidi? Si ibyo bintu, ahubwo nari bagiye kubikubwira kabisa. Nizere ko mutarazana bya bindi byanyu ngo turanywa ubushera. Uno munsi turaza kunywa. Kabiri kangahe se uza mu rugo? Ah sha, iwacu turi abasi, turi iwacu turi isonga. Ibaze noneho bidi yakoresheje Oya, uvuze uno munsi mukuru wa Petit Frere afite bidi? Yego, afite bidi. Use ndamuhiye impano ra? Ah, shaka sha, wese nturi umujama wiwe. Ibaze ariko wabuze impano uha Petit Frere. Ntago nayibura rwose, ngenda amuhereza agashashi ka Super Dip. Ahaha, agashashi ka Super Dip noneho? Ese uri kumva iyo ngiyo atari impano ikomeye ahubwo? Cyangwa numvishe nabi, hari igihe ari akabido ka Salama. Ego Salama we, hano se turi kuri salamanje? Agashashi ka Super Dip karaba kabaye rwose. Sha, wowe unahageze wowe ni abadenga. Ahubwo iyo Super Dip ndazana nanjye ndayinywaho. Ako wewe ubundi nakinaga wowe, ka tuvuga ibintu bizima. Uno munsi ngenda ndaza, urumva urabizi ko iriya mu gishanga twejeje ibijumba, ndazana ibijumba nka bitanu mutekemo sote. Kandi nawe urakasamutse, kandi se twakubwiye ko dukeneye kurya? Hariya turanywa ikintu cyitwa marikeri, Petit Muranywa. Mützig, Fanta, eba hafi aho. Oya, Nta bintu. Hafi aho. Keke aho. Hehe? Keke uzi icyo ari cyo wewe wa muturage? Umuturage mu muryango wanyu se wakoresheje anniversaire? Yego di, wese mu muryango wanyu si ubwa mbere mugiye kuyikoresha. Hanyuma icyo gitekerezo hari icyo waduhaye? Gahabwa uburozi kuba ntacyo nabahaye, ariko ngewe aka kanya ndaza gutwerera. Ariko se sha, ubundi urinda unuka, ubundi iyo utayijemo ntiyaba. Sorry, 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 grand frère, sorry kabisa. Bidinda yizamo rwose, ngewe nta nubwo ngorana. Yewe biba ngombwa iyo telefone ndahita nyishyira ku kiranguzo. Kanihamagarire Keza wanjye sha. Ubundi ibyo byawe iyo utaje se uza amaniga dufite. Ako rero nawe urumva niba uri bwarayaze no mu mutwe bwaraze kweri. Hanyuma se, weho dore ukuntu bimeze, nubwo nayicishije makeya ntabwo bivuze yuko wazunnyaho gutyo. Wewe ukuntu bimeze, urumva uri kunyumva neza? Ndakumva, ngaho vuga. Wewe ugomba kuza kwicaza abashyitsi b'abakobwa inyuma y'abahungu, urumva? No be juju be Ntabwo that. se sha, ubundi reka nkubaze. Yego. Uri kunyumva? I don't want peace. Kumva se uko nanga ibingibi ari Ubundi ibikoni kuri. iyo bidi uri kuvuga ko numva wayishyushyemo cyane kurenza ngewe, ari murumuna wanjye. Kuba ariya muri umuntu wese bivuze ko wameza ugakomba ishoka. Kandi ngewe uragumya kunyitwaraho gutyo, umenye ko rana Eh, ke ngaho kuri reka bwaryo. Nditwara ngende imodoka, ariko ujya uvuga inka mu mazina yazo. Ahubwo Keza ndabona amamagaye. Photo. Yego Keza, ah, umeze ute se? No be juju be that. Umva sabwo, tutagiye mu magambo menshi, uno munsi Petit Frere afite I want problems always. kuza kuba uhari tukanisanyura wa kintu, si byo se? Wowe utabikumbuye se? Ake sawa, narira gira nyine witegure uhagere hakiri kare, ahubwo nkwereke n'utuntu mfasha twa hato na hato. Oya, nta kibazo, ariko nayo haba hari ibyana, ariko buri wese aba ari kumwe n'uwo. Bwaraze rero, reka nikomereze, urumva uze kuza kumpamagara nk'agasaa 12 itemage. Ndaguhamagara. Nako ndahigeza nubwo utampamagara. Sawa. Nubwo utampamagara Genda ndahagera. uhagere wizane hano. Sawa, ntarebe nyine, urebe ubanguke, sawa. Ngo aragiye, ariko ubundi nicuza n'impamvu nyibwiye iriya mbwa ngo ni Gasuku. Pfu, ubundi se yaraje aze yikoreye iki? Ikintu cyo kunywa yarazanye ikesi ya Petit Mützig. Ubundi nanaza, mana yanjye, ntabwo ndaba nishimye aho nicaye, ariko ntarebe. Sherifu, bimeze bite? Ni sawa. Gusa kumagaritse, uramagaritse, urambaza iki ubundi? Ese kuguhagarika bibaye ikibazo nabwo? Kandi sura ndabona n'umuntu mu nzego, bimeze bite? Ibiki se wacyo wamabikije wowe? Oya, dore ko baze nkubwire ibintu byunguka. Aha ngaho gira vuba rero nigende, kuko urabona wananindije. Iyo dore we Sharifu, ikibazo cyawe. Ku nyine gira vuba. Umeze nk'ikigoryi. Aha sawa, noneho ngaho mbwiye ibikugenza nigendere. Okay, urashaka kugenda? Ndashaka kugenda nyine, sura uko uramagaze, sawa. Nda amaguru yawe, ko numva ushaka kugenda kandi nkaba nta amaguru Cyo mpfa yawe. nawe rero icyo ngicyo uramagaritse, mugiye kumbwira ngo mbwiye ibyo ubwenge nigendere. Ndaguhagaritse aha ngaha hari imodoka ihari ndi gutega ngo ndi None se ko ugomba n'ugendagenda ngo mu muhanda boshye nuza, ufite ikihe kibazo ubundi wowe? Ariko nkubwire ikintu kiriho aka kanya, amakuru agezweho. Na yahe rero? Sasa mbwire vuba. Reka nkunda amakuru, urabizi nanjye. Wowe uzi gukunda amakuru, ariko ntuzi kumenya ngo ni ibiki bigezweho. Nanjye nakubwiye ngo niba amayo makuru yandushe yambwira ko ubundi nacyo ubereyeho. Ntiga Sharifu, urumva? Ehe. Ntabwo nakemera ko bakugirira nabi kabisa. Hose ndibasha kugira nabi ko ntiba. Oya, kuba utiba nyine ntabwo bivuze ko batakugirira nabi. Abantu bashaka kugufata bakakuroha mu mazi. Amazi mwibase cyangwa mu kiyaga se? Oya, amazi bashaka kurohamo nanjye sinzi, ariko nyine wumve ko ari amazi, kandi amazi yica nabi. Ahubwo wewe dore ukuntu bimeze. Ugerageze ubwire mukuru wawe rwose akugabanye. Shaka urumva uneye ubwoba mwana. Ugerageze ubwire mukuru wawe agabanye kukwanga. You get it? Kwangira nyanga si uriya bwarayaze. Rwose nawe ntukanigirije ibintu. Kuba nkubwiye ngo ashaka kunaga mu mazi, urumva ari ibintu byoroshye? Asi chega rero nanda kurambe ngira vuba vuba. I want problems always. Bavuze ngo bashaka gukoreshereza. Bande? Ntabwo uzi ko uno munsi ari bidi yawe se? Ntabyibukaga se? Ntutabyibukaga rero, bimenye ko uno munsi. Ariko uzikaye ibyo wacyana we. Yasha. We, ahubwo kuki utantumira kuri bidi yawe? Gutumira se, gutumira wowe watumira abantu mu rugo, wowe se ubura ngo ibiguhagije. Ntabwo nawe wari uzi ko uno munsi ari bidi yawe. Nawe bigoye n'iki sinjye ibyo bakabyita baba nibereye mu muhanda nigendera manuka gira gutya. Cyane rero bagiye gukoreshereza bidi. Ubwo Byiteguye. bahagazeyo. Barakumenaho amazi, bavuze ngo barakugura keke. Ehe, yangahe y'igitanda? Bakoze ko bacuza zizana gusa banditse bagiye kugura. Oya, ni keke kato. Gato. Barakugura kato. Gato ni iki? Urumva gato ni iki ese? Umuntu ungana nkawe. Mbese niba ugomba kugura ngo bya gato nabyo ni. Okay, bagiye kukugurira ubifata uko ubishaka. Niba zana amandazi ndagaje, sibyo, na biswi ndazirya. Cyo uvuga ngo gato. Bavuze ati rero gira n'ababwite ndagutwererera akajerekani k'ubushera, barabyanga. Ako kaze akabushera. Ni busi wabyazagira mu mutwe ugatekereza neza. Umva se, ugashira ubwo kaza nemba. Tujye ugasangira. Ugasangira n'igikeri. I'm very foolish. Cyangwa waza nze kukigurira. Wenda aza kuza saa 12. Ukazana ukavideo k'ubushera. Ndakazana nimba ni nyoko. Sawa, duhuze saa 12 kandi. N'amandazi ntushaka ukazana ako wamugana. Ako wadesi kwanza n'amandazi ya desi ari urusha. Gahabwa. Ngenda ndabwe baraguhereza uganza. Amandazi n'ubushera bibaye se. It is smoke Igbo. Gusa wowe nawe dutegura kuri ayo masaha. Uze kumpamagara. Ati frere na munsi yabongiye hehera. Sha, nawe aranze abaye kaguruka pe, akunda be, ubu wabona ari no muri be. Gusa ko mufite iriya surprise, naza gukotora abajama banjye bahageze yagiye kubunga, dore ko nawe yigize kaguru. N'ubundi amenya amuhigira mu yihe beti? Amakuru yawe mwana. Ah, nawe usigaye wibunga ugakabya. Ntabwo si wowe ahangari mu rugo waje guhagarara mwana, ubu ngubu ndavuye. Ubu nari ndi kwibaza ahantu wagiye guhera mu gitondo ugenda. Ubu se ni ryari? Akaguru pe. Akosha ngiye mugiye mwana, buriya uri n'umuntu w'umugome mwana, bigaramfure ubundi wowe mugiye mwana imitima. Ese we byagenze ute? Ako si uretse kwigiza nkana koko ibintu muganira nagana gasi ko ntabwo ubizi. Barabivuze koko gasuka ihora. Ngiye buri umutima umuntu nambabaje mwana, umuntu ngayo tubana dusangira ndetse n'agahinda. Izo ni intege zawe mwana, wowe urafata ugategura ibintu mwana utanambwiye mwana, uri umuntu w'umugome ngiye mutarambibona. Ubwa buragwira koko, agasuku ko kigira amagambo burya. Buse yuze ukabimbwira basi, jyewe ukajya ubwira. None se yo ko ari surprise, wumva ari ibintu? None ubu se iyo uyamena mfite telefone ukayibu cyangwa n'icyo ukabwira ukanyangiriza? Kabega agasuku. Ibyo bya gasuku wahoze ukuba buri kanya buri kanya, ariko wowe ubwire kuki wabibwira gasuku ugiye ntubimbwire? Petit frère, urabizi nari biryanjye nawe, iyo ni surprise nashakaga kugukorera. Ubwo rero amagambo ya gasuku kumubwira, haba hari ikintu nakongera kumubwira ni nko kumutuka. Njyewe kareka bose ubu koko kumubwira ngo gutya na gutya turararana ahantu iki n'iki, ukajya kubwira abandi bantu bo ku ruhande kandi mari. None se ikibazo kiri he? Ahubwo se aho kitari ni hehe? Urumva kugukoreshereza bidi ari ukukwanga? Ubwo se atari ukunyanga ko menaho amazi, ariko ni urukundo waba ufite utabimbwiye. Amazi se urayenga cyangwa Ndahiga urashonga? zero nijye ku asize amasaha nongera unoga rimwe mu cyumweru, ubwo yamenye yo kuwa mbere waba unyiciye. Ubwo byose ni gasuku byinshi, ariko mwihorere yahagera akahasunutsa amazuru. Njyewe wandamba nawe mwana. Sha. We ntiwabyumva mwana. Oya, ariko wirakara, n'umuntu wese wundi wabibaza ntabwo yakubwira ko urwo ari urwanga, ahubwo ni urukundo. Sawa rero. Ahubwo nta kuntu nakumva ukuntu uriya musenzi ngo ni gasuku yanyicira ibintu nipangiye surprise. Ahubwo reka nze njye kumuhiga, ndabonana nawe ariko. Shaka gusa nyine mwana umenye ko uri umuntu w'umugome mwana, kandi ngo uri grand frère. Asi mwana, nkawe vipi zawe? Ubundi ibintu uba unkoreye ni Ukoreba iki se ngiye? Wowe kukubwira ni nko kugutuma. Hari aho uzi wanumye se? Ariko burya koko ndabyemeye, gasuku ntizitangwa n'amagambo. Yawe neza akajagari mva hejuru ahubwo. Genda mwana, gasuku ntizitangwa n'amagambo. Umva mubwire, rekura mama wawe cyangwa nkwereke papa wawe, ntabwo Kajya, rekura ubugoryi bufite ubugoryi buwewe uraza kukubwira ko mfite bidi ngiye gukora petit frère bidi. Wewe urashaka kwica umuntu, urashaka kwica umuntu. Akagabo k'injajwa.